n'ikoranabuhanga mu burezi ikoranabuhanga rikoreshwa kugira ngo ireme ry'uburezi rizamuke ikoranabuhanga rikoreshwa kugira ngo abarimu aho bari bacunge neza ikoranabuhanga rikoreshwa mu gihe cyo kwinjiza abarimu mu kazi ikoranabuhanga byanze bikunze rinareba niba abanyeshuri batangiye kwiga baguma mu ishuri koko hatarimo abagenda barivamo uko bashatse banarivamo rikamenya nibande hanyuma hagakorwa ishoka byose bakagaruka ikintu gikomeye nyamukurikire muri iki kiganiro ni ijambo Rwanda Equip Rwanda Equip abantu musigaye muyibona abarimo barayizi abaturage basanzwe mushobora kuba mutayizi ariko mufungure nyakira amajwi zanyu muri busobanukirwe iki kiganiro rero tugiye kuganira kiravuga kiti uburezi twifuza uruhare rw'ikoranabuhanga na mwarimu nk'umusemburo w'impinduka mu kuzamura ireme ry'uburezi turi kumwe na Leon Mugenzi ni umuyobozi w'ishami muri REB rishinzwe iterambere rya mwarimu n'imicungire y'abarimu yego turakwakira neza Leon urakaza neza hanyuma kandi turi kumwe n'umuyobozi wa Rwanda Equip Managing Director yitwa Clement Uwajeneza Clement uraho mwaramutse neza basore muri sanga yego turi kumwe n'umuyobozi umuyobozi mu nzego z'ibanze zimwe zegerejwe abaturage akaba ari umuyobozi w'ungirije w'akarere ka Kamonyi ushinzwe imibereho myiza y'abaturage yitwa Uwiringira Marie José welcome back urakagaruka neza kuri mikoro muraho neza Oscarie ndetse n'abateze amatwi radio disinda bashuhuje ya mbere yo kujya kuba vice mayor ujya gutorwa wari umwe mu bayobozi ba radio Maria Rwanda yego ntawabihisha yego yoburaga ishami ry'amakuru yego okay iryo jwi bararizi rero reka tuganire Kamonyi muri amahoro Kamonyi turaho turamahoro cya gisanduku se cy'amasasu cyabonetse ubwo bwarashize abaturage ubwo bwarashize igisanduku nyine cyashyikirirwa abashoboye kwangiza ariya masasu yararimo kuko ashaje okay aha sasa reka duhere muri REB kwa Leon Mugenzi utubwire ikoranabuhanga ririmo gukoreshwa mu bijyanye n'uburezi muri iyi minsi ni irihe kubera iki koranabuhanga murakoze cyane usohoze nanjye suje dukurikiye bose reka ikoranabuhanga mu burezi navuga ko uyu munsi ari ayo mahitamo minisiteri y'uburezi ndetse n'ibigo bishamikiyeho twakurikiza twahisemo kuko iyo tuvuga uyu munsi ikoranabuhanga cyane cyane iterambere n'imicungire y'abarimu harimo byinshi bigaragara bimaze gukorwa kandi twishimira ni nabyo ngiye kugarukaho icya mbere ni uko mu gushaka abarimu uyu munsi mu kubashyira mu myanya mu kubafasha kwimuka bahindura ibigo cyane ndetse no kubahugura turimo gukoresha ikoranabuhanga ure duhereye rero kuri mu gushaka abarimu muziko rwari urugendo undi rurerure uturere twose tw'u Rwanda kuri 30 twaricaga tugashaka uburyo bwo gukoresha ibizami by'abarimu navuga niba bashaka abarimu wenda 30 bagatanga itangazo mu turere twose ubwo ni ukuvuga ngo umukandida yavaga mu turere twose birumvikana hanyuma abakandida bagaplayinga cyangwa se bagadepoza amadosiye yabo ariko noneho icyagaragaraga gikomeye ni uko uburyo bwo gukosora ibizami byabaga birimo ikibazo kitoroshye kuko urumva buri karere yo kicaye kagashaka uburyo bakoresha ibizami wabonaga ko icya mbere abarimu bashaka guha cyangwa se bifuzwaga bashaka kutaboneka kanya kubera ko abantu baje kuza gutanga amadosiye yabo usanga ari abava mu gihugu cyose rimwe na rimwe bakabana bakazanakora none n'ahantu kure birumvikana ikoranabuhanga icyo ryadufashe nuko ubu ari uburyo bwo gushyira gushaka no gushyira abakozi mu myanya urundi rusange rwo kugana mifotra
ariko natwe ryacu twongeyemo kugira ngo tubashe kubona abarimu mu gihe gito kandi gihe twifuza. Ubu rero icyo nababwira nuko umwarimu ya ushaka kazi cyangwa se umukandida ushaka kazi ku burezi atanga dosiye ye mu ikoranabuhanga, hanyuma hakaba igihe cyo kureba niba uko twikoresheje none twifashije ikoranabuhanga tukareba niba yuje ibisabwa, hakazagire n'igihe akora ikizami, nanone ikizami akagikora hifashishije ikoranabuhanga. Iyo amaze gukora ikizami ubwo navuga wenda ikoranabuhanga uburyo arimo kudufasha, urumva abakandida bakoraga ibizami bagategereza igihe mu gihe cy'ikosora n'ibindi. Ubu rero umwe kandida akora ikizami agahaguruka aza amanota yawe amanota ahitaze agahitaze, bityo uwutsinze akaba azi ko azategereza, uwutsinzwe nawe akavuga ati burana huta bivuze ko rero nta bintu byo kuvuga ngo wese bandenganyije byahinze bite. Nanone iyo amaze kubona ayo manota batsinze guhera kuri 70 barongera bagategereza agategereza kuko ushaka gukora kubona kuri 70 ariko nabonye 90. Iyo bategereje rero none twifashije ikoranabuhanga dushyira mu myanya bitewe n'amanota umuntu yabonye n'uko umwanya akozeho. Ni ukuvuga ngo uwabonye menshi niwe ubona umwanya mbere, kuzagezaho tusigarana liste y'abategereje, liste y'abategereje nayo tukazajya dushyiramo abakandida uko imyanya iboneka. Yego, icyo ni icyerekezo no gushaka abarimu, ariko mu rwego rw'imicungire noneho dufite noneho n'ikoranabuhanga rindi twita TMIS, Teacher Management Information System. Aho noneho umwarimu iyo tumaze kumubona agiye mu kigo runaka dukomeza kumukurikirana no dukoresha ikoranabuhanga. Ni ukuvuga ngo aho ari akarere mu bufatanye n'uturere dukorana bakamushyira umwanya bakamuha urwandiko rugaragaza ko abanyakazi, ariko natwe tukamenya dukurikirana aho yagiye ku buryo na cya gihe ashaka no kwimuka. Ni ukuvuga ngo bamaze kubona akazi amaze umwaka imyaka ibiri ageze icyo kuvuga ariko nabonye umwanya kuri ni urugero. Yego, icyo gihe nabwo bakoreshwa ikoranabuhanga. Aha naho nagira ngo ntindeho cyane kuko murabizi umwarimu kugira ngo abone imitation yajyaga mu turere nka dutanu ashakisha nari umwanya, ariko azenguruka n'amatike ashakisha hari umwanya kugira ngo tuzamwimure. Ariko uyu munsi aricara niba ari muri Rusizi mu karere ka Ngororero n'ahandi akareba imyanya iri muri system yacu. Ese niba nigisha imibare umwanya w'imibare uri mu kiye kigo cy'akarere wenda gasaba ashaka kuzaho, yamara kubona agakora application cyangwa se agasaba umwanya. Yamara kusaba twebwe bashaka gusaba ari benshi kuri uwo mwanya, abantu bashaka kuva Rusizi ndabaza muri icyo kigo. Icyo tubakorera twifashishije ikoranabuhanga ni ukureba noneho abava kure cyane kurusha abandi, abujije ibyangombwa. Navuga ngo niba ari umudamu ushaka kwimuka ugereranyije wenda n'umugabo, aha ngaha tuvuga ko umugore yogereye urugo cyane kurusha umugabo birafasha. Niba uri urubyiruko uri umuseribateri birumvikana washatse ufite urugo niwe ubona imitasiyo kurusha mbere, birumvikana niwe uyibona mbere cyane. Muri make ni aho ngaho uraza gukomeza nta kibazo. Leon Mugenzi, hanyuma se iryo koranabuhanga mukoresha ni irya Rwanda Equip cyangwa gitubwireho gatoya? Ikoranabuhanga dukoresha irya mbere ni irya Minisiteri y'abakozi ba Leta dukoresha mu gushaka abarimu mu gukoresha ibizami, ariko tukajya n'ikoranabuhanga rya Minisiteri y'Uburezi iringiri tuvuga TMIS, Teacher Management Information System. Minisiteri y'Uburezi ifite ikoranabuhanga mu bice bitandukanye, ariko iryo ni Rwanda Equip bafasha ite muri ibyo by'ikoranabuhanga? Rwanda Equip yo ni uburyo bundi bushya bwo kwigisha ikoresha ikoranabuhanga, wenda umuyobozi wa Rwanda Equip aza kubigarukaho. Iyo ni ukuvuga ngo ni uko dufasha abarimu hifashwe icyo twita amatablet bafite kwigisha amasomo ari muri iyo tablet, ku buryo umwarimu abanyeshuri bakurikira amasomo kandi noneho tukabasha no kumonitoringa no gukurikirana ayo masomo uko arimo gutangwa. Umwarimu urimo kwigisha uwasibye umuyobozi utari ku kigo, nubwo ngo ni ikoranabuhanga ridufasha. Ni ikoranabuhanga ry'ubujajwa ryaje kubaraburiza, bajya bavuga bati rwose impamvu turana mama dukurikirana cyane niba babarirwanya hari. Okay, so murakoze cyane Leon Mugenzi, umuyobozi w'ishami ryo muri REB, ishami ryo muri REB rishinzwe iterambere ry'abarimu ndetse n'imicungire yabo. Rwanda Equip hano boss arahibereye, managing director, umuyobozi waryo wa Rwanda Equip arahibereye, yitwa Clement wa Geneza, wafata umwanya ugasobanura bakuri iki kiganiro zinduka. Rwanda Equip niki ikorite, yaje gukemura ibihe bibazo, ijambo ni ryawe. Yego, urakoze Oswald.
nkunze ko tubanje no kuganira ku bikorwa by'ikoranabuhanga cyangwa se uburyo ikoranabuhanga risanzwe rikoreshwa n'ubundi mu bigo by'amashuri haba TMIS ariyo Leo yavuze hari n'izindi zitwa SDMS cyangwa School Data Management na izo za Ministry of Education Rwanda Equip rero yubakira ku bindi bikorwa bisanzwe biriho kugira ngo ikomeze yunganire mu kuzamura ireme ry'uburezi bigenda gute kugira ngo ireme ry'uburezi rizamuke hari ibintu bine biba bigomba kuba bihari muri buri kigo cy'amashuri cya mbere ni ese abarimu n'abanyeshuri baje ku ishuri nicyo cya mbere niba bahari ubwo hari igikorwa cyo kwiga kiri bube cya kabiri niba bari ku ishuri ese umwarimu uri kwigisha ari kwigisha ku buryo bunoze ku buryo buri munyeshuri yumva mu mashuri dukorana nayo kandi no mu mashuri menshi yo mu Rwanda haba harimo abanyeshuri benshi muri buri shuri ku kigereranyo nk'abanyeshuri 50 muri buri shuri ese buri munyeshuri muri abo 50 arimo ariga icyo ni cya kabiri kuko umwarimu yakoresheje uburyo bunoze cya gatatu hari ibikoresho bihagije ku buryo buri munyeshuri bibashe kwifashisha cyaba igitabo cyaba ibindi bikoresho bizifashanyigisho kugira ngo yige none w'icyanyuma ari nacyo buryo ikoranabuhanga ryoroshya ni ese ibiri kubera muri buri shuri muri buri cyumba cy'ishuri biramenyekana ku buryo umuntu amenya ubwunganizi icyo cyumba cy'ishuri gikeneye yaba se umwarimu ari kubasha kwigisha neza cyangwa akeneye development ese abanyeshuri abenshi bari kwiga cyangwa barirangari bari kubyumva kuburyo umuntu akeneye kongera gusubira inyuma ngo abafashe kubyumva mbere yuko bakomeza so ibyo rero byose tubishyize hamwe iyo biri bikozwe neza abanyeshuri benshi bariga abanyeshuri benshi barangiza icyiciro bigamo bafite ubumenyi bujyanye n'icyo cyiciro Rwanda Equip rero ikora mu cyiciro cy'amashuri abanza primary school ikorana n'amashuri 761 muri buri kigo cy'amashuri buri mwarimu wigisha muri iryo shuri abafite tablet ni mukuru wa telefone yego ikiri kuko ari nini ubwo nukuvuga dukorana n'abarimu 18,000 muri ayo mashuri nukuvuga ko buri mwarimu muri abo 18,000 abafite tablet ye iyo tablet rero buri munsi abafitemo gahunda y'ibyo azigisha mu cyumweru kizaza noneho kuri buri nyigisho akaba afite icyo twita teacher guide cyangwa se n'imfasha ni kimufasha kwigisha imfasha yigisha ku buryo inyobora abarezi inyobora abarezi icyo kinyarwanda muragikoresha kiranditse kiba kiranditse ku gitabo inyobora abarezi rero imwunganira mu kumenya isomo agezeho mu kwigisha ikanamwunganira no kubyigisha neza ku buryo buri munyeshuri mu ishuri rye ari bubyumve ariko muri ubwo mu gukoresha tablet yageze ku ishuri kugira ngo abone ayo masomo agomba guhuza tablet ye na telefone y'umuyobozi w'ikigo cy'amashuri yabikoze rero ibyo bituma cyambere umuyobozi w'amashuri abimenya ko umwarimu yahageze kuko abagomba gukora icyo kintu buri gitondo icya kabiri ubwo natwe tubona data y'uko umwarimu yahageze yahagereye irihe saha ese umuyobozi yarahari kuko niba telefone itari ku ishuri ubwo ntibari bubashe gukora ibyo bintu ibyo byose bikaduha igishushanyo cya kintu ese abarimu bageze ku ishuri ibindi rero mu myigishirize y'umwarimu atangiye kwigisha arabanza muri tablet abafite liste y'abanyeshuri be akavuga buri munyeshuri uhari noneho na nyuma igihe batanze isuzuma bumenyi babasha kwinjiza kuri buri munyeshuri amanota yabonye izo data zose tuzishyira hamwe umuntu akagenda akurikirana buri shuri ryose muri ayo 761 akamenya abanyeshuri bahagaze bate abarimu bahagaze bate noneho akaba yakunganirira ayo mashuri mu kuzamura ireme ry'uburezi dufite abakozi bakorana na buri shuri ku rwego rwayo nk'umukozi umwe abafasha nk'amashuri ane icyo gihe rero nawe yifashisha izo data kugira ngo amenye aho ashyira ingufu mu gufasha uwuhe mwarimu n'ibindi nk'ibyo so rero ibyo tukaba twizera ko bizafasha mu kuzamura ireme ry'uburezi ku banyeshuri benshi byatangiye ryari Rwanda Equip yatangiye mu kwa mbere 2022 yatangiranye n'igihembwe cya kabiri
cy'umwaka w'amashuri 2021 2022 yatangiriye mu mashuri jana umwaka w'amashuri ukurikiyeho yongera muri 250 uyu mwaka wa gatatu ari wo turimo twongeye handi mashuri 511 so tukaba turi mu mwaka w'amashuri wa gatatu dukorana n'amashuri Rwanda ikwiko mu mwaka kabiri yongeye 150 wa 250 yego none uyu mwaka yongeye 500 ni benshi murimo kwihuta ni biri gukora ku buryo buri exponential yego hanyuma se mwaraje ngo twibanire iteka cyangwa n'umushinga urangira Uyu mushinga ubundi kuko umuntu abakeneye gusuzuma uburyo umushinga uri gutanga umusaruro umushinga ubwa mbere ni ku myaka 5 ariko Ministry of Education ari nayo dukorana nayo umunsi ku wundi igakomeza ireba ese uri gutanga umusaruro ibirebera gute uburyo uyu mushinga wubatse nuko gutanga umusaruro bireberwa uraza kutubwira abanyeshuri baza kutubwira umusaruro bimaze gutanga kugeza magingo aya ubwo nufa commune duc nibona bimeze neza isabasaba mukomeza ya dusaba tugakomeza cyangwa yakwifashisha ibyo twize kugira ngo twunganire uburezi ibyo byose hari cyo ikindi kibazo kimwe Clement waje neza managing director wa Rwanda Equip ese ni umuryango umushinga w'umuryango utari wa leta cyangwa umushinga wa leta no navuga ni public private partnership ni ubufatanye hagati y'ikigo cyubatse iryo koranabuhanga n'ubwo buryo bwo gukoresha ikoranabuhanga mu kuzamura uburezi mu buryo bwihuse ntabwo ari NGO nabikorera bagufatanya na leta yego ariko gahunda ikaba ari ya leta okay yego ako kimwayise Rwanda Equip Rwanda Equip mu magambo arambuye ni Rwanda Education Quality Improvement Program mu kuvuga Zuko nagira ngo bifitanye isano na ekipe. Subiramo abanyeshuri babyandika batazabibaza mu cya leta bikabatsinda. Nuko Rwanda Education Quality Improvement Program. Okay. Uga programu yo kuzamura ireme ry'uburezi. Quality, okay. So, hanyuma tu nkuko twababwiye turi kumwe na Marie José Uyiringira ni Vice Mayor umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe imirimo myiza y'abaturage mu karere ka Kamonyi irikoranabuhanga muri vuga wiki cyaje ngo kunebwesha abarimu cyangwa ryaje ubwo gukora neza akazi ntago bavuga kwikoranabuhanga ryaje kunebwesha abarimu nkuko yaramaze kubivuga umuyobozi wa Rwanda Equip irikoranabuhanga ryaje gufasha cyangwa no kunoza irindi koranabuhanga ryari risanzweho ariko cyane cyane nk'abantu yobuzi bakarere abantu duhora tugenzura uburezi tuba dufite ibigo byinshi dufite nko mu karere nkuko Rwanda Equipe yabivuze bakorana ni mashuri abanza dufite amashuri ibigo biriho amashuri abanza ibigo 117 Rwanda Equipe korana n'ibigo 27 muri ibyo bigo ubwo tugiye kuvuga twavuga tugereranya haba ibigo bikorana na Rwanda Equipe n'ibigo bidakorana ni gahunda ya Rwanda Equipe ubona rero ibigo bikorana na Rwanda Equipe nkuko babivuze hari ikintu cyo kugaragaza koko presence cyangwa kuhaba kudasiba kudasiba kudatabanyika wa mugana wa cyacu kumwarimu kwishuri nicyo kintu kigaragara cyane umuyobozi w'ishuri aba kwishuri hakabaho no ku wenda ntago bari bakigarutseho kurangiza cyangwa kumenya programme amasomo ahageze niyo bagenda bakora ubu bugenzuzi buri cyumweru batwereka uko bagiye bagenzura buri kigo muri ibyo bigo bakorana nabyo hazamo no nicyo bita lesson completion kuvuga ese isomo ryarangiye isomo yari kwigisha turabiza abantu twize na kera hari amasomo tutagendaga tugeraho tukagira kugarangira bisagutse pe byinshi ukiga abize kera twize nk'ibyo twita dossier mukiga dossier za 5 ukarangiza mwarize dossier 6 cyangwa enye mu gifaransa nandi masomo yose mukiga ntimurangize tubona rero ntago buri gihe imihini mishya nkuko babivugaga ntago ibura uko yakirwa hari ubyakira iterama bavu hari ubyakira neza
ariko hakaba nubona nyine byahindutse iburyo bw'imikorere ariko urebye n'icyerekezo turiho n'ubuhanga na rya reme ry'uburezi twavugaga twifuza kubana bacu ko bajya guhangana mu ruhando mpuzamahanga ntago twifuza ko bacagasa icyo bigaga mu gihe leta nta kintu ibitakoze kugira ngo mwarimu abone icyo agenerwa kugira ngo umunyeshuri aze ku ishuri dufite gahunda zitandukanye zituma umunyeshuri aza ku ishuri harimo kunganira mu kugaburira abana ku ishuri leta itanga uruhare runini umubyeyi agatanga bikeya harimo kugarura abana ku ishuri umwana utaza ku ishuri dufatanya n'ababyeyi tugafatanya n'ishuri kumugarura ibyo byose ni ukugira ngo abana bacu bagire ejo hazaza kandi bafite ubumenyi kuba rero dufite Rwanda Equipe nk'umufatanya bikorwa kuri ibyo bigo n'icyo nari natangiye mvuga umuntu agereranyije usanga ibigo biriho gahunda ya Rwanda Equipe ari ibigo twavuga biri karume kuko biri ku murongo kera twajyaga tuvuga niyo tuganira turabibabwira ugasanga umuntu warwaye akabura umurwaza ni mwarimu uri bujye kumurwaza ugasanga umuntu wagiye kuburana urubanza ukeneye umuherekeza ni uri bubone umwanya wo kujya kumuherekeza ugasanga mwarimu niwe wagiye guhembwa cyangwa tuvuze akamaro k'ikoranabuhanga muri rusange tusanagumye ku Rwanda Equipe kuba no ikoranabuhanga ryarageze no mu mabanki mwarimu yagiraga umunsi yasibye yagiye guhembwa hari ibintu byinshi biri gutuma mwarimu aguma ku ishuri na Rwanda Equipe ikabidufashamo tugaruke ku ngingo turimo kuganiraho bakunzi bacu turimo kureba ku bijyanye no kuzamura ireme ry'uburezi twifuza tureba uruhare rw'ikoranabuhanga n'uruhare rwa mwarimu muri studio turi kumwe n'abatumirwa batatu turi kumwe na Bwana Leo Mugenzi ni umuyobozi w'ishami muri REB rishinzwe iterambere ry'abarimu ndetse n'imicungire y'abarimu turi kumwe kandi na Bwana Clement Uwaje neza ni managing director wa Rwanda Equipe bayi basobanuriye n'ukuntu yazanye impinduka abarimu basibaga akazi uko bashatse ubu ngubu aho ikorera ibibareba ni kamera icanye ku maso hanyuma kandi ntabwo ari byo gusikora arongera nadusobanura neza uburyo ifasha gutegura amasomo abarimu bagakora akazi ko kuyigisha ikindi turi kumwe na Uwiringira Marie Jose akaba ari vice mayor mu karere ka Kamonyi ashinzwe imibereho myiza y'abaturage twagiye gufata ikiruhuko ari nawe ufite ijambo reka ndigusubize Marie Jose ibijyanye nuko gahunda ya Rwanda Equipe ibigo bikorana na Rwanda Equipe yo turebye tubona hari itandukaniro cyane bitewe n'icyo twakita gutabanyuka kw'abarimu cyangwa nuko umuyobozi ibyo tukaba twaranabirebeyeho tukaba twifuza ko iyo migirire igaragara no ku bindi bigo aho nk'umuyobozi w'ishuri cyane ko uko tugenda dutera imbere ibigo byinshi by'amashuri ziza groupe scolaire zifite abakozi bunganira abarezi tuvuge ngo dufite directeur dufite préfet ushinzwe imyigire tukagira préfet ushinzwe discipline hari abanyeshuri benshi tukagira n'abarimu hari na kontabure secrétaire kontabure bivuge ngo izindi muvoma zose izindi ngendo zose zakenerwa zatuma wa wundi asohoka ku kigo keretse iyo biri ngombwa cyane directeur akenewe nko mu nama z'uburezi n'ibindi kontabure ni ubugomba kubigenda akabijyamo akaba yamufashamo bigatuma noneho umwa directeur préfet bakurikirana imyigire n'imikorere y'abarimu ku ishuri tubona rero iyi gahunda ya Rwanda Equipe wenda ntitushaka no kuvuga ngo barabategurira byo kubategurira bategura bajyanye n'integanya nyigisho ya REB programa wigeze niyo bateguriraho by'uwo mwaka tuvuga wenda bategurira ibyo mwarimu adasanzwe azi wenda ubivuze ngo barabategurira noneho nuko bateguye harimo kubanza kureba isomo mwarimu abagomba kubanza kureba isomo mbere yo kuryigisha noneho bwa buryo rero bwo kubagenzura bwo kubakurikirana mwarimu utarebye isomo nawe baramubona yego iyo tablet uko ayikoresheje ubugenzu umuyobozi w'ikigo abamureba wa mugenzuzi ugenzura ku icyo kigo mwarimu ariho abamureba ku buryo mwarimu afite umwanya hajeho kumuruhura kwikorera bya bindi twita preparation gutegura ariko ibyateguwe abagomba kubanza kubicishamo amaso
kugira ngo atagenda ari nka robo ihagaze imbere y'abantu ahubwo ni kimufasha niba ari rwa rugero yagombaga gushakira kure ni ku isomo ari gutanga rurimo muri rya somo bamufashije gutegura ku buryo tubona rero haba kuri mwarimu no buryo bumworohereza kugira ngo mu gutegura kwa datandukira ndetse umuyobozi akabasha kugenzura mwarimu ndetse n'umunyeshuri hakabaho kugumya kumukurikirana no kubona iryo koranabuhanga bituma umunyeshuri abaribona abyishimiye mu karere ka Kamonyi amashuri ya mufite akorana na Rwanda Equipe niyo menshi cyangwa niyo makeya niyo make murifuza ko byagera muri yose mbere batangiranye n'ibigo 20 ubongeye ibindi 27 nkuko umuyobozi wa Rwanda Equipe yabivugaga bigiye bishoboka bakagenda bongera kuko nkuko nari mbivuze ntago wafata ibigo 117 ngo uvuge ko wabyigenzurira umuyobozi w'uburezi mu karere na vice mayor tube twavuga ngo twabigenzura tubishobore iryo koranabuhanga cyane ryo kugenzura abakozi bo mu burezi tubona ridufasha cyane okay murakoze cyane so bo managing director wa Rwanda Equipe urongera ufata ijambo mu kanya reka tubanze dusubire kwa Leon Mugenzi wo muri REB ibi bintu ko ari byiza kuki bitari mu gihugu hose ni ikibazo cyiza cyane ntekereza ko na vice mayor Kamunyara tangiye kwivuga ati haramutse habaye ubushobozi ko bita bigera hose ariko nko umuyobozi wa Rwanda Equipe yize kwivuga buriya umushinga yutangiye ujya mu gihe kitwa igerageza tukareba ni birimo nibirimo kuvamo nibyo ko ari byinshi birimo kugaragara bishobora gutuma guverinoma ivuga iti reka tube twabishyira hose bishoboka ariko icyo kicu ntiturakigeraho kuko muzi ko nkuko yavuze ari imyaka 5 tutubanye na turimo kubana nabo tureba uko birimo gukorwa kandi tubirimo buriya hari imishinga iza ukavuga uti ngaho nimukore twe tuzakore assessment cyangwa isuzuma Rwanda Equipe ukore gahunda n'undi ya guverinoma tuba tubirimo twese nka mu rwego rw'igihugu rushinzwe uburezi bw'ibanze NESA n'izindi nzego ku buryo rero igihe cyose hagiye haba impinduka cyangwa se reka tuvuge n'imbogamizi kuko buriya ntabwo twakwirengagiza ko iyo hari program nk'iyi gahunda nk'iyi ntabwo wavuga ko byose wavuga ko hari biba bigomba kugenda rero bikosorwa uko gahunda igenda ikorwa icyangombwa gikomeye turimo kubonamo kandi cyagiye kigarukaho nuko abanyeshuri bagomba kwiga amasomo kandi bakayarangiza ikindi bakarangiza neza kuko buriya ushaka kurangiza wa mugani wabaye nk'irobo kuvuga ngo narangisha chapitre ya mbere ya kabiri ya gatatu ariko mu byukuri umwana asigaranye iki ikiza cyo muri iyi gahunda rero nuko banareba bati abana bafite intege nke bashaka gufashwa bate irabamenya bagakoresha uburyo twakwita nka bwanzamura bushobozi mu gihe umwana umunyeshuri bigaragara ko ari ubushobozi buke afite hari naho bigize ngo batari ko harabuga hari umwana ufashwa kuri content cyangwa se ku byo agomba kuba yize akaba wakiri inyuma buriya aho kugira ngo wirukanke ufashe umwana kwiga wenda igihekane yagombye kuba agezeho hari inyajwi ataramenya ubundi wagombye guhita ubanza kumufasha izo nyajwi ako kanya akazambuka kugira ngo akazagera kuko abarimu banyandikiye bambwiye yuko hari igihe ibirimo kuba Rwanda Equipe byo korana na buhanga ryayo riba riri kubasaba kwigisha ibintu abandi barenze kera ni imyumvire bundi umwarimu mwiza reka mbivuge gutyo ko umuntu ushinzwe iterambere n'imicungire yabo umwarimu yagombye kuba azi abanyeshuri yigisha icyo nicyo cyambye tubasaba ese mfite ibyiciro bimeze bite mu banyeshuri nigisha hari abana bahanga twe twarize turabizi hari abana bari babahanga cyane wakwitwa kare nk'abajeni hakaba bo hagati ariko n'abandi bagera bacumbagira abo rero bose umwana munda uburyo bafasha wa wundi uri hasi ntabwo uzamwirukankana nka wundi uri hejuru hari ubwo ugenda ubafasha kandi wa wundi nawe akazagira hahandi kuko tuba dushaka niko mwarimu nasa iyo gahunda ya Rwanda Equipe hari ubwi imubwire ngo ivuga ngo muri iri shuri isomo rigenewe abasigara inyuma niri isomo rigenewe bihuta niri ntabwo navuga ko babandi basubira inyuma batuma ishuri ryose rigendera kuri gahunda y'abandi b'inyuma ntabwo navuga ko kuvuga ko hari abafite content ihariye ahubwo nubuga ngo ni uburyo umwarimu afasha kuri babandi bafite intege nke ku buryo ushobora kumugeza ku rwego rwa rero Rwanda Equipe
mumbabarire Rwanda Equipe ariba yateguye hari gihe abarimo bavuga bati dore irimo kudusaba kwigisha ibi kandi nyamara mu mashuri yandi bo bageza aha ngaha aho badakoresha ntuza rirakorana buhanga kavuga bati riradukereza bone nibyo navugaga wenda mu Rwanda kwiparaza kunyungana kuri icyo no kuvuga ngo ubundi twebwe tuvuga ngo umwarimu ari mu ishuri umwarimu mu ishuri icyo tuba tumutezeho ese intego zisomo intego z'icyumweru izigihembwe iz'umwaka arimo kuzigenda azigeraho ku rwego ni kuvuga ngo wa mwana huko ufite intege nke ashaka kuzagera kuri za ntego uko agenda azamuka we agasa nkaho atangira ari inyuma ariko mwarimu agashaka uburyo bwose no azarangiza umwaka w'amashuri ageze hahandi aha rero iyi gahunda ikirimo kudufasha natwe nk'urumva amashuri yose dufite ni menshi kuko Rwanda Equipe ikora muri 331 dufite amashuri arenga 3000 na tuvuge ariko wenda tuvuze nko muri amashuri abanza tuvuze mu mashuri abanza ubu twe dufite amashuri abanza gusa iyo tuvuze amashuri abanza gusa na adafite ikindi cyiciro adafite 12 yego ubundi dufite mwagira muri 680 ariko icyiciro cy'amashuri abanza kiri mu mashuri yose menshi ya secondaire ubwo numva bibari baye ishuri groupe scolaire ishuri ryisumbuye rifite icyiciro cy'amashuri abanza ariko niyo twafatanye ngayo yonyine afite none ari yonyine afite wenda maternelle na bana primaire inyuma 380 afite mu gihugu ayo mashuri yonyine tuyafashe tukaba ariyo dushyiramo iyo programme ntekereza ko hari byinshi twatirimo kwiga kuko icyo dushaka kuri Rwanda Equipe ni foundational learning cyangwa se ubumenyi bw'ibanze kuko niba barafashe dufate primaire amashuri abanza nuko tuzi ko umwana cyangwa se umunyeshuri afite ubumenyi bw'ibanze bufatika no muri amashuri yisumbuye biba bizamworohera so numva rero ni naho ngaho turimo kuganisha n'izindi programme turimo gukorana turimo kwibanda cyane cyane kuri icyo cyiciro cy'amashuri abanza na incuke Okay urakoze Rwanda Equipe namwe mwagira icyo mubivuga kuri ibyo abarimu banenga ko muba muri kubabwira igishi bi kandi nyamara bagombye kuba bageze kure Yego nibyo leo yarabisobanuye neza avuga ati turabizi ko mu ishuri hari abanyeshuri baba bari ku rwego rutandukanye ariko noneho turebye nko mu bigo 761 bikorana umuntu ashobora kuvuga ati ikigo nka ecole primaire kimihurura kiri hano mu mujyi gifite abana baza kukigamo wenda baturuka no kubabyeyi nabo bize batuye mu mujyi birumvikana ko urwego abo bana baba bigiraho rutandukanye wenda n'urundi rwego abana baba bigiraho mu kigo cy'amashuri kiri nko kure y'imijyi cyangwa se mu cyaro cyane cyane ko tubasaba kwigisha mu rurimi rw'icyongereza rero uyu muntu nahoze mbibabwira ko ikikoranabuhanga rifasha kwa kundi buri mwarimu aba yashyiramo uburyo abanyeshuri be bari gukora isuzuma bumenyi tukongeraho n'ibindi n'abandi bunganira amashuri bakagenda nabo bagakora isuzuma bumenyi by'abana bamwe na bamwe usanga mu mashuri abana bagiye bari ku kigero gitandukanye cyane cyane mu cyongereza no mu mibare niba rero urebye ukabona nk'abana biga mu wa kane 80% bari ku rwego rwo hasi yaho bakagombye kuba bari nk'abari mu wa kane icyiza nuko muri iryo shuri ry'uwa kane mwarimu atangira kwigisha content yo hasi kugira ngo babanze bayimenye noneho ariko mu buryo bwihuse ku buryo bajya baza kugera kuri content yo mu wa kane bayumva naho nakomeza kwigisha content yo mu wa kane uko yakabaye kandi 80% by'abanyeshuri ntabwo babiri rusange ahubwo mwebwe mu mushyiriramo amasomo mukurikije uko mwabonye ibintu bihagaze mu ishuri noneho ariko nyine because n'impungenge bagira zikumvikana bakavuga batese ko twigisha muri uyu wa kane ikizami cyo kigengwe cya gatatu kizandikwa na Nesa kandi kizaba kimeze nka ririya shuri riri hari duteganye byadusize tari mu Rwanda Equipe byadusize bizagenda gute rero uko tubamara impungenge nuko tuzi ko icyambere mu mwaka w'amashuri bazaba batangiye kuri content abanyeshuri bari bwumve bagende begera content y'uwa kane ariko noneho
wa mubare ubundi 20% basaga nkaho ari bo bonyine bazumva ibyo mu wakane none no bijye kugera umwaka uje kurangira ahubwo biyongereye babaye nka 60%. Bityo bya bene byo kugira ngo usimbe kugere kure ugomba kubanza gusubira inyuma. Yego. Noneho tukumva ko bazatsinda na bicyo kizami ariko tugaha chance nyinshi umubare wiyongereye aho kuguma ari wabandi 20%. Urakoze cyane. So nshuti mudukurikiye wabashaka kugira ibyo asobanuza wabashaka kugira inama atanga muri iki kiganiro telefone irafunguye 0788 31 79 18 nkabibutsa ko turimo kuganira ku bijyanye no kuzamura ireme ry'uburezi uburezi twifuza uruhare rw'ikoranabuhanga na mwarimu nk'umusemburo w'impinduka mu kuzamura ireme ry'uburezi. Uyu ni umusemburo w'impinduka, umusemburo ntabwo ukorera ubwinshi. Niko bavuga so bishobora guhita bihindura kabisa kabisa abarimu bakaba ku ishuri bakigisha bakareka ibintu babandi bajyaga bajya kunywa agacupa mu masaha y'amasomo mabijo zedaga bavuze sinzi bavuye iki akabanga igere bagiye utagaragwa bakize bagenda bagabanuka ariko bavuga ko batagihari. Aho Rwanda ikwipe irise babasha gusimbuka akajya kugasoma ntago byakunda. Ay gadat. Okay, negereje telefone zanyu Radio du Salon. Hello. Okay, ndabona telefone itabashe kumvikana. Abarimu abagize umugisha wo kuba mutafite amasomo muri aka kanya mukaba mwakurikira ikiganiro uruhare rwanyu turarukeneye, ubuhamya bwanyu turabukeneye, ndeye ibyo mwifuza ko byakosoka tukeneye kubyumva muduhamagare rwose. Murakoze. Radio du Salon. Allo Radio du Salon. Allo Radio du Salon. Yego turakumva, witwa nde, uri he? Waramutse. Yego waramutse. Nitwa Nshimiyimana Focus. Ndirubavu. Yego. Rero numvise nakurikiranye ikiganiro cya Rwanda Equipe muri programu yabo batanze uburyo abarimu bigisha. Gusa icyo nashimye cyo ni uko Rwanda Equipe koko hari abarimu batoranyikaza bagata imirimo ku mpamvu zidasobanutse. Ariko mu bijyanye na kapasite y'abana biga muri iyo programu yabo, njye mbona abana barasubiye inyuma. Wowe ikigo ureberaho ni ikihe? Ikigo cya Nyagasozi. Nyagasozi, aka umurenge wuhe? Umurenge wa Kanama. Umurenge wa Kanama, yego. Komeza. Ubu rero mbona abana barasubiye inyuma. Yema mfite n'umwana uhereye muri nasitari yagendaga aba uwa mbere ntarengaga umwaka mu mwanya wa gatatu n'amanota menshi 100. Kandi nanjye erako nize nanjye nkunda kumukurikirana nkamenya kapasite ye uko bimeze. Ariko kugeza uyu munsi aho iriya programu ya Rwanda Equipe izi umwana yasubiye inyuma. Turakumva, ihutishe twakire n'abandi. Yego, umwana yasubiye inyuma ku buryo ubwo ntambwira ko ibyo yiga ari mu wa gatanu ari ni nabyo mu wa gatatu biga kubera iriya programu ya Rwanda Equipe. Mu buryo bwo kuzamura rero abanyantege nke, mbona nyenda hari mwazareba abo banyantege nke mukabajya muba bigisha ukwabo muri iyo programu. Ariko programu yari isanzwe mwarimu akagira preparation akigisha akeneye kuri programu yari isanzwe, aribyo byadufasha n'abana bacu bakazamuka mu bwenge. Numva ibyo nashaka gusobanura. Baraza kugusubiza bacyanditse kandi ndagushimiye cyane. Murakoze namwe. Yes, uyu mutaramu w'i Rubavu arakoze ku musanzu atanze mu kiganiro Zinduka. Namwe bandi turabategereje abo ku mbuga nkoranyambaga, namwe mu burenganzira bwanyu kuhatangira ibitekerezo ku mbuga nkoranyambaga, naho turabategereje dukomeze tuganire. Gharirish, allo Radio du Salon. Oui. Mezute. Meze neza, witwa nde, uri he? Mayita Manishimwe Jean Claude. Yego. Kwa makuru mwamutugezaho ni meza. Urakoze cyane kuba wayumvise. Turakira n'abandi nta kibazo. Ugiye impamvu nahise mureka kumwumva, numvaga yuko ashobora kuba atakurikiye ikiganiro byari byampumuriye. Reka twakire abandi. Radio du Salon. Allo Radio du Salon. Waramutse neza, ikiganiro urimo kucyumva? Ndi kucyumva.
ndagusaba kongera ijwi mama wanje ongera ijwi rwose uri kuvugira hasi cyane yego witwa nde uri herangurura wo kabyara imbabarira pe yego nande butumwana ijwi mama gatara cyari inyaka cyo urampata vuye ariko nyine bya bindi bashije byasubiye bana basubira inyuma cyane cyane yewe umwana gira gana kavuga ati nti cyo ijya ne bya bana mu wakabiri mu wagatatu kandi mu wagatatu cyo gukora cyane ngo ikindi kibazo mfitere ntago barimo kukumva kereka nurangurura ibya mbere nabyuvuze ndabikuvugira hanyuma icyo kibazo cya kabiri kivuge bacyumve niba batacyumva uraburu hiyuse cya kabiri ndite nyine umwana ikigo mu gatatu kandi ikigo mu gatandatu aganya kiriye mu gifungo abana bose barigaga ariko nyine hari n'agasuzi basizeho ntabwo abana bose ngo umwana ugomba kwiga mu gatatu ngo kwiga mu gifungo cya ku kigo mu gatandatu uteka ari umwana wishe biriya biremewe cyangwa ntabwo byemewe uraza kugisubiza rero ushatse wanita ugisubiza bishyuza amafaranga mu bya bindi bya yamasomo ya coaching ngo batayishyuye ntabwo babemerera kujyayo yaba ari muri weekend cyangwa se ngo mu gihe cy'ibiruhuko kuri cya kigo wa mupapa yavuze cyane agasozi muri kanaka kuri icyo kigo niho bishyuza amafaranga yego icya mbere cyo wenda nakanyisuze nihuta ntabwo umubyeyi rwose amafaranga y'ishuri arazwi ibintu byo kwishyuza amafaranga y'inyongera umubyeyi ntabwo byemewe minisiteri y'uburezi ntabwo ibyemera ntekereza ko ubwo ari ikibazo tugomba gukurikirana ubwo twamenya aho kiri tuzanabatumira tubirebe ibintu bya coaching ni gute umwarimu unyigisha ari ugaruka kuma isomo ibyo ntabwo byemewe rwose igihe ndi imbere ye mu masaha yagenwe yananiwe kunyumvisha isomo arashaka kujya kuri inyumvisha ku ruhande gute mu buryo buri professional cyangwa bwa kinyamwuga ubundi mpamvu bitanemewe ni uvuga ngo ushaka kwigisha wa mwana kuko ubuzi kuza kujya kumukocinga hakaba ari ibyo utamuha kugira ngo wa mubyeyi azabone ati wa mwana arimo gufashwa cyane yego ibyo rero ntabwo tubyemera n'ubusambo okay so wanyemera nanjye kunganira kuko bifite naho bihuriye n'ikibazo uriya mubyeyi yabajije umwe wa mbere urumva niba hari icyo kibazo cyo kwishyuza coaching noneho hakaba n'icyo kibazo cy'umubyeyi uvuga uti umwana wanjye yasubiye inyuma icyo twibaza ese hari aho iyo practice yo muri icyo kigo cy'amashuri kuba tuzana gahunda yuzuye itangwa kuva saa mbiri kugera saa kumi n'imwe bibangamira practice nk'izo ngizo zo kwishyuza ngo bigisha abana byongeyeho noneho bikaba naho mu kwakira iyi gahunda kubera yuko bibangamira nk'iyo practice kuko nta mwanya ukiboneka wo kutigisha abanyeshuri ngo wigire muri coaching nabyo urumva bishobora kuba bigiraho bigera ku mubyeyi akagira izo mpungenge ariko iri shuri nari ndondeba twatangiye gukorana naryo muri uyu mwaka w'amashuri bivuga ngo ntabwo umwaka w'amashuri wari warangiye aravuga ngo abana babo babaga ba mbere basiga bababanye urumva rero ntago umuntu yabona aho abikomparinga ese iyo porogaramu yahisemo abana babo bari bisubiza inyuma abandi barazamuka n'ikindi burya ababyeyi batajya bamenya hari igihe uvuga ngo umwana asubiye inyuma ariko ubibarute ese cyangwa se ni ukugereranya igihe n'ibyo agomba kuba azi cyangwa se wenda ni uburyo yigaga yirukanka wenda kuko wenda hari ibyo yumvaga vuba akavuga ati yagombye kuba yiruka nkageze ahangaha nibyo yanditswe avuga ngo aho se Rwanda ekwipi itariho ntabwo umwana ari igihe aba yabaga uwa mbere cyane rwose ukurikira ugasanga yarizwe so ntabwo twagumya kukondana ikoranabuhanga rya Rwanda ekwipi ntabwo mwarimu agomba kumva ko ryamusimbuye mwarimu ntugomba kwigisha umwana agatsinda akamenya nk'uko babivuze icyo babaha ni inyobora masomo kugira ngo kandi ntago bagire izo nyobora masomo zitandukanye na gahunda ya REB kuri bisanzweho iriho gahunda ziriho kandi noneho nk'aho ukongera ukibaza ese muri coaching n'undi mwarimu ba coaching cyangwa ni wawundi kuki atamwigisha rero mu ishuri ngo amuhe ubwo bushobozi akumva ko ubushobozi azabumuhera muri coaching ari naho habaho guca intege gahunda ya Rwanda ekipi bakanabibwira ababyeyi bakababwira bati erega gahunda bazanye yo kutwigisha nta kigenda niyo mpamvu muzana amafaranga tubisubirize muri gahunda isanzwe unumvise ukuriya mubyeyi wa mbere yavuze wumvise ari nk'acyo kintu yashatse kugaragaza barayirakariye niya mbere Rwanda ekipi barayirakariye
reka twakire abandi bantu mureke tuganire ikiganiro n'icyanyu nshuti bakunzi ba radio disa tumirwa barahari barabasubiza ibibazo mubaza ibitekerezo mutanga barabasubiza ara kibazo abarimo mu mwagize umugisha wo kumva iki kiganiro kuko wena mutarimo ufite amasomo umwanya nuwanyu kumbuga nkoranyambaga naho turareba niba mwatwandiki hanyuma ibitekerezo byanyu tubisome radio disa allo mwaramutse nitwa Kayitesi Olive ongerijweho gake ego ntuye mu karere ka Muhanga mu murenge wa Muhanga yee nashaka kubabaza kuri ibyo bya Rwanda Equipe mhm ubundi ari gahunda umwarimu kabona risanzuye ariko babarimu ubona bagenda nyine nk'abafite ikintu kibayobora umwarimu atavuga ngo harakana sobarinurira umwana je nagiye ku kigo cy'ishuri cya groupe scolaire ya Mata mhm ufite umwe igihembwe cya kabiri kirangiye yee none ndabaza nti sabana ko muna basubiye inyuma kwabahaye ibintu bikomeye ngo ibibazo ngo baba niba barabarijwe na karere ngo kandi barigiye muri gahunda ya Rwanda Equipe none ndambaza mwumbwira umwarimu bari benshi rero ntibyo bibazo muzajye mufata kanya igihembwe cya gatatu kitangiye noneho mubasubiriza ibibazo baranseka cyane ngo uyu mumama rwose ngo twebwe ngo tuza ngo niba ngo ari isaha ngo gahu ngo mashini iyo tablet yabo ngo itwereke ibyo twigisha ubwo rero ngo nta mwanya twabona ngo wo gusubiza abana ibibazo ibizamenye kubafasha gukosora allo yego komeza barakumva nkabaza ni gute umwana azakora ikizami mwarimu ntagira gahunda yo kumusubiriza bya bibazo eske azabigira te bya bizami bizasubizwa bite kandi namwe ba vice mayor nta mwana wanyu wiga muri ecole primaire cyangwa muri groupe scolaire biga he barazisimbuka se umva mama wanje primaire barazisimbuka abana uko ba vice mayor biga mu mashuri akomeye yandi ya privé ariko nayo agira primaire sibyo se eh nayagira amashuri abanza ariko ntazo nta aba nagari ecole primaire D uru icyo ashaka kuvuga ntabwo biga muri ecole primaire D ed eh ndabuzinga ndwire okay so igitekerezo cyawe nduva cyumvikanye ubwo ibindi biragira baragenda babyumvaho murakoze eh turagushimiye cyane dusoriza abantu b'imuhanga yego yeah so uyu mubyeyi arakoze ikiganiro n'icyanyu muze tuganire birashoboka ko ikoranabuhanga rya Rwanda Equipe ritasigira umwanya umwarimu wo kuba yakora ibindi bigiye ku giti cye bifitiye akamaro abanyeshuri urugero nko gukosora ibyo bizamini ubwo niba ariko bimeze cyaba ari ikibazo Harris allo yego mwaramutse neza witwa nde uri he yego muramba barera ntago ndivuga izina uburenganzira n'ubwawe yego nange ndumurezi ariko agira ngo sabe Rwanda Equipe nare bubareke kuba defensive cyane bareke kwiburanira cyane yego bareke kwiburanira cyane ndambe yakuko this things I think ibi bintu ndacyeka ari sometimes dushobora kubishyira muri gahunda nyine kuko n'abayobozi bagomba kuvuga ba defend program bazanye ni nyine ntago baza bacurika ibintu kandi aribo bazanye turaje mubanze mu mwumve se do fumu n'umurezi wanabyize tuzi uko mwarimu hari abanyeshuri agomba gufasha kuzamura iyo program ntabwo icyo giye gishizeho mwarimu seems to be like a robotic in a class ikindi kintu kiriho nuko umunyeshuri ufite ubumuga ntabwo yigeze atekerezwaho gahunda yaje imeze nkaho ari ugufata umunyeshuri akaba ari imbere hariya akaba afite ibyo agomba guhabwa aho yagize intege nkeya nta kuzamuka program ni nziza ikoranabuhanga ni ryiza ariko ririmo rirafasha abayobozi kurenza uko riri gufasha ababyeyi n'abana biga impamvu mbivuga ongera ijwiho gatoya gera mikro yego impamvu mbivuga ko riri gufasha abayobozi cyane nuko abayobozi bo barimo barabona data muri system bakabona umwarimu ari kwigisha uteri w'ikigo akabona abarimu bari active ariko se nubwo bari active
uwo munyeshuri icyo ugomba guhabwa ari kugihabwa. Okay. Aha, umva rero buratse gatoya. Nk'umuntu wize koko ibintu by'uburezi, tanga inama irikoranabuhanga warishimye. Rikora ibiki, rireka ibiki? Irikoranabuhanga ni ryiza. Icyo rigomba gukora. Bicare bongere barenuvere program yabo. Bashiremo ahantu mwarimu bashobora gukora reback mu gihe yagize ikibazo. Mwarimu ashobora gusiba kandi kubera uburwayi n'ubuntu ashobora no kugira ibyago. Kandi aho agomba kuba ageze hose ubwo abandi mu gihugu hose niho bagomba kuba bageze kandi yagize crise ararwara abanyeshuri bumara iminsi ibiri batize cyangwa se bagufashwa n'undi mwarimu udakoresha iyo sisiteme azakomereza aho abandi bageze ntabwo abana bazagira bagusubira inyuma muri ibyo basubiremo programme bakore ku buryo kuba mwarimu ashobora kugeraho nawe wenda atagira access ariko bakore ku buryo umwana ashobora kuba assisted bashyireho umwana umwanya wo gufasha umwana byihariye bya mwarimu umva kugeza nako ntabwo dusambire kugeza saa kumi n'imwe seems to be like a robot. Okay, umva nk'iyo nzobere reka nkubaze ikindi kibazo. Ese ba ikoranabuhanga barikoresheje mu kugenzura ko mwarimu adata akazi hanyuma ibyo gutegura bikaba bya bindi bya bisanzwe? Ereka hari ikintu tugomba kwemera usanzwe. Ntitugafate umwana w'imyaka ibiri ngo tumwikoreze ibiro bitanu. Ikoranabuhanga muri education ni ryiza ariko riri gusimbuka cyane inzego nyinshi. Control ya mwarimu yuko atasa ibyituke birabafasha data ariko mwarimu bamurekere freedom muri class. Kuko impamvu mbikubwira mwarimu akeneye bwa bwisanzure bwo kugira ngo amenye ngo umwana ndamufasha gutya muzamure gutya nshaka akagira ahangaha rireke gutegura amasomo. Yes, igihe cyo gutegura amasomo. Oya, ndavuga ikoranabuhanga ibyo gutegura amasomo ribivemo. Nibireke. Okay, hari ikintu ushaka kuvuga? Koresha amasegonda 20 niba hari ikindi hanyuma dufate n'abandi. Yego, icyo nshaka kuvuga rero barenuvere bareke kuba defensive wumve kandi bakore na research kuko ndumva ko bakwiye nta mpamvu yo kugira ngo ibintu bari imyaka ibiri imyaka itatu batarakora assessment isa nk'aho iri rusange. Nibareke kuba defensive cyane. Okay, nagushimiye. Ya, yeah. Rakoze cyane uyu mwarimu utavuza amazina ye. Tugeze saa 3:34 kugira ngo mubisubize, reka tube turetse kwakira izindi telefone turazakira nyuma. Mubanze mugire icyo muvuga kuri ibi bitekerezo by'uriya mumama n'iby'uyu mwarimu. Okay, reka wenda ntangire usobanure. Nishimiye rwose ibitekerezo batanze. Ariko najya mu mari mungenge ko nta kwidefana defense yavuze. Ubundi mu burezi icyo twemera nuko ibitekerezo byiza cyane cyane nk'ubu iyo tuvuga kuzamura ireme ry'uburezi tuzi ko ari urugendo ari byinshi bigenda bivugwa. Yewe ntabwo nza kujya muri detail cyane ibyo yavuze ariko icyo twamara impungenge nuko iyi program n'ubundi turimo kuyikurikirana nka leta. Nabwiye ko ari ugenzi bukorwa buri munsi ku munsi uri icyo government ishyizeho cyose ntago bivuze ko iyo habanetsemo ibyo tugomba kunoza tuvuga rero ko mutinda kubinoza. Oya, aho ngaho niho tutarimo kumvikana neza kuko iyi programu nk'ubu hari amashuri yatangiye 511 muri uyu mwaka ntanubwo ararangiza n'umwaka w'amashuri. Bivuze ngo ayandi yabaye muri pilot ijana yabanje n'ijana 50 akurikiyeho hari umusaruro byagaragaje kandi bigenda bigaragara n'itsinda y'abantu kuri agibaho ayanga menshi ntekereza ko nabo barimo bahise bazamuka niho hatanye kuvuga bati ariko ibi bintu ni biki. Ese koko ubwisanzure turabufite? Ndagira mbanze mari mungenge uyu mwarimu warubaje ikibazo ubundi ubwisanzure turabwemeje 100% ku mwarimu mu ryo ategura n'ibindi ariko buriya tumaze kubona content tuba dufite n'igihugu aho tushaka kugana n'ikoranabuhanga twasanze n'igihe isomo riteguye neza bishobora gufasha ahubwo umwarimu kuba yakora n'ibindi byinshi kurusha kuba yakwirwa ategura kuko hari n'abatarateguraga. Wenda reka mwarimu mungenge hari ikindi avuze ariko tuzi neza ko n'abateguraga n'ubu bari bake cyane ku buryo none umwarimu ajya mu ishuri twajya kumusura ugasanga nanone ibyo agiye gutanga ntabwo ari neza. Yes, bivuze ngo rero twabihuza ibyo avuga ni byiza twabihuza tukavuga ngo ese koko umwarimu nuyu yarateguraga ku buryo amasomo yaga afite 100% icyo bita ibidanago niba se none uyu munsi tuvuga ngo hari uburyo bwamufasha icyo cya flexibility avuga umwanya mwarimu yisagurira kuba yafasha babandi bari
pesa ya koresha nubu hanga vgea kulichishu kwa situasyo imeze your flexibility, your freedom alaifite niyacheza kwa rina hotu limo kuganisha nyine tuga ngo nigute ya kwa ya programu ya na yivuzane zango revision gusubira mu programu ngo turebe ibyo dukeneye cyane mbyukuri nicyo tuzagira tuganaho tureba ngo nyuma y'umwaka nyuma y'imyaka ibiri koko nihe tugomba gushyira ingufu ariko icyo twagombye kumara imungenge abanyarwanda ntabwo abana bari muri programu Rwanda Equip aribo bantu basubiye inyuma kuburyo abana babavye bavuga bati rwose imyaka iri maze ishize abana ntacyo barimo kwiga cye twabaho uhamya bw'abandi bakoze neza kandi bigatanga umusaruro ahubwo abafite intege nke no kutabyumva aho niho tugomba kwegera ni kimwe nuko rero nibindi bizazamo bizani programu shyashya revision uburyo bwo kuru aravuga ati dufasha abayobozi cyane kurusha abana cyangwa barimo rwose nabyo gufasha abayobozi nagari bibi ariko turifuza ko bose bafashizwa icyarimwe ubwo rero numvaga wenda kukerekeranye no gufasha abana afite umuga yabakivuzeho nibindi wenda Clément ya tu Clément ya nawe yashyira hake murakoze cyane Yego so nanje ibitekerezo twabyumvise kandi dukomeza tubyumva buriya gahunda zigera kubarimu zikora ku myigishirize n'imyigire y'abanyeshuri ababyeyi abarimu bose bari gukora ahantu hakomeye very sensitive n'amajwi yabo umuntu abagomba kuyumva kugira ngo agire anozi yo gahunda uburyo ikora rero nk'urugero mu kuyinoza ibyavuze ati niba umwarimu asibye yakagombye kubasha gusubira inyuma ibyo ni ibintu tuvuge koko bitari bihari tugitangira ariko twagiye tunoza aho umwarimu ashobora gusubira inyuma mu masomo muri tablet nk'icyumweru kimwe cyangwa ibyumweru bibiri ariko nanone uburyo amasomo agenda akurikirana agenda agarura cyane ibyabanje kwigishwa kugira ngo niba hari n'umunsi yasibye abashe gukomeza rero mu gusubiza nibyo twumva comments iyo tuzumvise tubikoraho ikiza cy'ikoranabuhanga nuko ikintu nk'icyo cyumvise wenda hari tugitangira iki kiganiro hari n'ikintu wavuze ngo n'ikinyarwanda kigiye guhinduka bashyiremo igihekane ibihekane bishya ese iyo bashyizemo ibihekane bishya bitwara umwanya ungana iki ngo mu kubishyiraho bigere mu ishuri abanyeshuri batangiye ikiza cy'ikoranabuhanga nuko nk'iryo somo niba byemejwe iki cyumweru mu byumweru bitatu dushobora kuba twatangiye kubigeza ku barimu ngo babyigishe so utuntu nk'utwo ngutwo two guhora umuntu ahindura yongeramo ibintu kuri programme imaze imyaka itatu nicyo tubereyeho kumva comments nk'iriya kugira ngo tugende tubinoza rero ese ko hari gihe ni ikibazo cy'amatsiko amasomo mu karere ka Kamonyi babari mu kwiga anyurana dufate urugero mu bidukikije cyangwa se études du milieu ko kera batwabyitaga biba binyuranye murategura ku buryo ibyo binyuranye muyena mu bihagaciro niba muri Kamonyi bari kwiga imigezi urugero bakiga Kayumbu habwo ariho abantu barusizi bugarama baziga baziga amashyuza yego tuvuge niba wenda nk'urugero uburyo iyo mfasha igisha umwarimu akoresha iba yanditse iramubwira iti uno mushusi urigisha umugezi nibyo vice mayor avuga ko umwarimu niba yaraya birebye kweje azigisha imigezi iyo gahunda iramubwira iti andika ingero z'imigezi iraho uturiye kugira ngo uze kuyi akashyira muri system ariko iranabimwibutsa kukimubwirite ntabwo akeneye kubishyira muri system urumva ni ifasha yigisha niwe bimubwiye iti shaka ingero z'imigezi iri hafi ya uturiye uze kuyandika ku kibaho ntabwo ari ngombwa ko biba byanditse muri tablet ngo nawe byanditse tablet iba yamungane imubwira iti nyabuna wibuke gutwa kuko ufite hafi ingero z'imigezi Clément ni karikira muri rusange ni yacu ni kimeze nubundi iyo ugiye kwigisha umwarimu n'imwe tuvuga ko ari umwarimu agomba kugira icyo bitudusha no kumenya no guhanga urumva niba wigisha umugezi wa mugani uri muri Kamonyi wagombye gutanga urugero rwa ngo ntago urwo rugero rugomba kuba ruri muri icyo gitabo nubundi mu bitabo dufite ni gahingisho dufite n'ifasha yingisho tuba twarekanye gusa twayoboye umwarimu ingero agomba gutanga zibeye naho ngaho aho rero biterwa n'umwarimu nawe n'ubushobozi afite tekeza vuba. Yeah. So bismaya tujye gusoza harabura umunota umwe. Ni katurebe. Iri gukorana buhanga
murarishyigikiye murifuza ko rikomeza gutya murifuza ko ryahinduka miki ni bya leta yego byanze bikonze intero nyirurugo ate niyo nawe wishyiza ijambo ni bya ashaka kunga mu byuriye mu byeyi ntago ari uko ari bya leta wende umuntu anavuze kubyuriye mu byeyi yavuze ati vice mayor ntago nta mwana we wiga hariya nibyo koko abana bose bo mu karere bahora ba vice mayor ntago ari byo kuvuga ngo ni politique cyangwa ni ibindi abo bana badatsinze umuhigo wa karere uri muri cluster yange ya sociale cyabari ikibazo nayo mashuri umuntu yari yasuye yayagezemo icyo navuga haburiya mubyeyi yavuzeho ndetse nuri ya mwarimu twavuga ngo ikoranabuhanga mu barimu yavuze ngo nta mwana w'imyaka 2 wikorezwa ikintu cy'umwana w'imyaka 5 turibuka hari igihe gahunda ya leta baha abarimu imashini za mudasobwa kuzigura ku mafaranga make kuri nkunganire ntago nayo nakaba mwarimu ariko hari abantu twazibwiraga abarimu ngo bazifate baziduhe kuko mwarimu yaratari yumva gukoresha ikoranabuhanga ntago rero twakumva nk'ikintu kimungenge cyane kuri mwarimu wakoreshejwe ikoranabuhanga nabyita par obligation byabaye ngombwa kwakoresha ikoranabuhanga atarabyiteguye niyo mpamvu rimwe na rimwe nyine tubonamo abo bakora nka robo cyangwa ashaka kuvuga ngo banteguriye ndigisha nongera kubigarukaho ntago riri ikoranabuhanga ribuza mwarimu kuba mwarimu ribuza mwarimu kumenya umunyeshuri ushobora kuba afite ubushobozi bukeya bwo kuzamurira ubushobozi ahubwo ni kumufasha nawe yamenya wa munyeshuri akamenya uko agenda amukurikirana hari ibyo bagiye bavuga uriya mubyeyi nabwira ko nge nicaye mu ishuri inshuro zirenze imwe rikurikiranwa rikorera muri ya gahunda ya Rwanda Equip nkagira ibyo mbona nka commentaire ubuyobozi bw'ikigo ndetse n'umugenzuzi uraho ku kigo ibintu bishobora kuba byakosorwa ibijyanye nka kiriya cy'abana bafite ubumuga kuba bakurikiranwa kuko baba bakeneye gukurikiranwa ku buryo bwihariye ugasanga icyo nikirimo nk'iyo commentaire twari twarayitanze tuvuga ngo Rwanda Equipe izarebe uko ibishyira en consideration nabyo hari ni nk'ibyo bari bavuze kugira nibisoma ari minota 40 kuba hagira uburyo isomo riri muri programme rushobora kuba iminota 30 indi minota 10 mwarimo akaba yayikoresha twisanzureho gatoya nyuma ya y'ubu butumwa dividend iwora di kugira ngo ireme ry'uburezi rizamuke uburezi twifuza uruhare rw'ikoranabuhanga na mwarimu nk'umusemburo w'impinduka mu kuzamura ireme ry'uburezi nicyo kiganiro turimo turi kumwe na Leon Mugenzi wo muri REB ashinzwe iterambere rya mwarimu no gukurikirana niba akaza gakora uko bikwiye hanyuma Clement Wajeneza n'umuyobozi wa Rwanda Equipe tukaba kandi turi kumwe na Vice Mayor ushinzwe ibintu myiza y'abaturage mu karere ka Kamonyi yitwa Uwiringira Marie Jose so Marie Jose twagiye gufata akaruhuko ari te ijambo ndagira ngo usoze icyo wari mu kuvuga watubwiraga ko wigeze no kwicara mu ishuri rwose ukareba uko iri koranabuhanga rikoreshwa utanga nawe ibyo wifuza byavugururwa nibyo navugaga hari nibigo by'amashuri dufite bikora na Rwanda Equipe byatsindishije abana mu mwaka wa gatandatu bagera 30 kuri 30 bivuge ngo mbere kandi ntabwo ariko byari bimeze mbere bashobora kuba baratsindaga ariko kuvuga ngo iyo gahunda yaje gutuma umwana warushoboye adashobora icyo gihe noneho icyo ntiwakivuga warabonye umwana wagize amanota mu manota ya mbere yatanzwe ku rwego rw'igihugu icyo navugaga nuko ari gahunda yaje abarimu bamwe bakayakira abandi ntibayakire neza ariko ni gahunda yafasha hakabaho nyine nk'uko bagiye batanga ibyifuzo dushimuri ya mwarimu cyane bw'ibyahindurwa by'ibyavugurwa mvuze ko nawe atayigaye ahubwo hari abagenzuzi baba bakorana n'ibigo hari uwo dukorana ku rwego rw'akarere nanjye hari komantere hari ibyo nagiye mubwira nti nk'ibi binoze mu icyo gihe nari mu ishuri nk'ikijyanye no kuvuga wenda gukurikirana abana batabashije kujyana na mwarimu muri cya gihe yigishaga ari kuri gahunda kuba yagira iminota imwonge yongerwaho niba isomo ryari minota 40 akigisha iminota 30 ku isomo riyobowe noneho indi minota 10 agasigara ari kuvuga
nana wa mwana yabonye kuko yabigisha nyine yatabaye robo abagomba gusirikira niba hari byo ababwira ngo iki niki cyandikwa gute niba vuze ngo andikururo abagomba kujya kureba kwa abana barwanditse ariko iminota afite nuko isomo riyobowe ntago bose niba ari abana 50-60 ari bo bagereho ntitwakirengaje ko tugifite abana benshi mu mashuri cyangwa ashobora no kugira bageraho agasanga babyishe bakeneye ko abahagitaho byo yarangiza nubundi commentaire tuzitanga kuri Rwanda Equipe ikaba yagira uburyo igira ibyinoza mu yandi masomo yatanga ariko muri rusange iriya gahunda yego havuze ngo ifasha abayobozi ariko buriya abayobozi n'ubundi dukorera abaturage ifasha abaturage Marie Jose ifashite izafashite izagira uruhare uruhare mu kugabanya abana bava imibare y'abana bava mu mashuri abana bava mu ishuri kubera ko rimwe na rimwe yagiye kwiga agasanga mwarimu ataje ashobora akagenda akabira agasanga ntiyaje ashobora kutagaruka bitewe nuko nawe yumva kwiga cyangwa ni wabo batamukushinga ariko ikijyanye no kugarura abana mu mashuri nizo nshingano zacu nk'ubuyobozi abana bacu bose abana bose bagomba kugaruka mu ishuri mboneraho kubwira n'abaduteze amatwi ko turi mu bukangurambaga nguko nta mwana ufite imyaka yo kwiga wagombye kuba atari mu ishuri zero drop out of school campaign ku buryo ubu turi mu bukangurambaga dufatanyamo na youth volunteers ndetse n'umufatanyabikorwa wa Save the Children ku buryo duteganya ko byibuze umwaka utaha w'amashuri umwana wese ugeze imyaka yo kuba mu ishuri azaba yagarutse mu ishuri dufatanyije n'inzego zibanze ndetse n'aba ijanisha n'imeze rite mu bava mu ishuri mu karere ka Kamonyi bwo tubibarira kuba kubasibye abasibye kuva uyu mwaka watangira abataraza turacyafite abagera kuri 4% batangiye uyu mwaka turi mu gihembwe cya gatatu bakaba bataragarutse batarakomeje kwiga rero ku rwego rw'igihugu hari imyaka rufite Kamonyi ni 4% ku rwego rw'igihugu bari kangahe kuri ntago nimibare yifite no yuko kugora kuko atari nabyo ushinzwe yego ye telefone nibura ebyiri hanyuma tugasoza ikiganiro radio dish allo allo radio dish allo yego ndakumva allo ye amazina yawe nayo yahihutishe kuko turi mu minota isoza Ernest yego Okay, na abantu bazarirange ntabwo njye ntindana nabo rwose ikintu nashaka kubabaza inama segonda bapfuye busa ushobora ahubwo kubaza ikintu nashaka kubaza na amasegonda buri kurya reka twakire mu ndumwe yego Radirish allo allo Radirish Mwaramutse neza amazina yawe Ange Mahoko yego Ange arakuvuga kwa kira kiganiro bari kivugeho bijyanye na bara abana nyine birabyo bazanye byo kwiga bijyanye n'ikoranamuhanga mbona bigoranye kuko abarimu basigaye barashizeho ibintu bya kuru umuntu mfite nk'umwana wiga kuri pepude kuru bayigisha kare kare saa kumi n'imwe n'ebyiri ku buryo bigera saa moya umwana utazinduka agasanga barangije kwiga ubundi waba utarishyura amafaranga ya kuru agasanga ibyo kwiga byizwe dusubiriramo izina ry'ishuri dusubiramo izina ry'ishuri ikigo cya pepude muri mu kucyumva subiramo neza turi mu murenge wa shobora kuba ari Nyakiriba Mahoko ni CFG okay ubwo baraza kukimenya byanze bikunze so ngira ngo murabona ko byabyaye ibyo bintu byo gutegeka ababyeyi kwishyura amafaranga ngo ya cour de soutien cyangwa se byabitaga cour d'histoire noneho babyuka kare kare mu gitondo ubwo ni cour matinale aha akumira n'amavunja mu kabyaro so buri wese akoresha amasegonda 30 dusoza ikiganiro kuko biratayashize reka duhere kwa Leon murakoze usobanura nagira ngo njye muri make nshime bagiye batanga ibitekerezo kandi birumvikana ko hari amakuru barimo kuduha agomba gukurikiranwa icyo twakongera kuvuga nuko ntabwo rwose mubyeyi agomba kwishyura andi mafaranga y'inyongera
ko leta yashyizeho ibyo rero byose bikoreshwa byo kugira ngo ubwo bunebwe bwa bamwe bushaka gutekereza gushyirwa kuri programu no wawundi warufite bwa bunebwe gakomerezaho aho ngaho ntago tuzabyemera icyo twemera nuko tugomba kwicara tukareba bimaze gukorwa kuri programu Rwanda Equip kandi nibikosoka bigakosoka kugira ngo programu izatange umusaruro twifuza murakoze yego turagushimiye cyane ye tujye kwa managing director Rwanda Equip birambabaje ko numvise icyo kigo cy'amashuri cyari cyo ariko kubijyanye na cour de soutien ibintu bisanzwe ntago ari muri Rwanda Equip gusa niyo mpamvu umuntu ntago rimwe mwabizanye ngo tunumve ese ni kigo bijyana n'iki ni cye kigero cy'amashuri cyane cyane ni mu wa gatandatu babikora baba bitegura ikizami cya leta kandi nabyo ni bisanzwe amashuri agenda bikora mu buryo butandukanye gusa inama babagiriye nka Rwanda Equip izo mwemeye nizi zose turazemera ngira ngo hari za mbere naye navuze twagiye tunashyira muri za tablet hari wigeze kuvuga ati uburyo mwunganira abanyeshuri basigaye nyuma uburyo abarimu niba umwarimu asibye abasha kwigisha amasomo atigishije ibyo ni feedback twagiye tubona tukabije icyo kiganiro hari icyo kifashije ku buryo hari byo mugiye kunoza Murana dufasha bisanzwe kuko no kuri Twitter niyo mwanditse tubona za comments zikurikiraho tugakurikirana tukamenya tutese koko nibyo muri tablet ari mu iki kibazo cyangwa se nibyo koko amashuri menshi ari gutuma abanyeshuri bagaruka ku ishuri kugira ngo bakacinga up na programu ariko nanone umuntu akongera agasubira inyuma akareba kwijanisha abanyeshuri bageze hehe batera imbere rero dusanga abanyeshuri basoma icyongereza neza kurushaho bakora imibare neza kurushaho ku rugero rushimishije kurushaho kuko umuntu dufite abanyeshuri dukorana n'abanyeshuri 1800 umuntu abakorera isuzuma bumenyi byose ukareba ku rwego rwa system ese biri kuzamuka angezari biri kuzamuka ndabashimiye cyane mahejeza amasegonda 33 wakoze kuri radio urabizi niyo nsikaranye nashima iki kiganiro kandi dushimira n'abayobozi haba waturutse muri REB Rwanda Equip kugumya kuganira gutya tugasobanurira abaturage gahunda yaje ni ikintu cyiza twifuza ko namwe nk'abanyamakuru muzajya mubikora gahunda zije abaturage bakamenya izari zo murakoze turagushimiye cyane Marie Jose Wiringira Vice Mayor mu karere ka Kamonyoka bushinzwe biro myiza abaturage ndagushimiye cyane Clement Waje neza Managing Director wa Rwanda Equip ndagushimiye cyane Leon Mugenzi umuyobozi muri REB ushinzwe imicungire y'abari ariko no kubateza imbere rugeretse uzabongeza umushahara saa yini kigano cy'imikino kibacike mwarabirebye UEFA Champions League nizere kuri amace bashimishije cyane ikipe yitwa Real Madrid yageze kuri final itsinze Bayern Munich ngende twose warudoswa kimushimira menshi nkusi twafatanyije iki kiganiro bye.